gufatikanya abaza kumenya indirimbo turirimbane twese atekereza ko twese ari guhimbaza Imana si ukurebana tunasamaje cyane ariko Umwami Yesu ni mwiza Thank you.
Mutima unge, kana wanje ni
Oh,
Sigumana, get
Harugita gebu komeye
gabo neste imana kwemera kwambara isuso y'umuntu harugita gebu komeye gabo neste imana kwemera kwambara isuso y'umuntu yasize ibisingizo byose mu bwami bwo mu ijuru abamarayika bahoraga bamuramya urudaca yahwanyije ubusa icyubahiro yari afite araza arantoranya ngo tuzataramane yasize ibisingizo byose mu bwami bwo mu ijuru abamarayika bahoraga bamuramya yahwanyije ubusa icyubahiro yari afite araza arantoranya ngo tuzataramba hari ubwitange bukomeye gabonetse gabonetse Ha
Susi musingi zosose mugami kumishuru abamarayika bahoraga bamuranga urudaca yahwanyije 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 icyubahiro yahwanyije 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 ubusi icyubahiro yarafite dasize we ibisingizo byose uzamura ibiganza abamarayika bahoraga bamuranga Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Amen. I get to rank that twitch like a mukitara. Titratarama, peh. Goganang Kichara, Ariko, Kuira Kona, I know, we serve the Kumu Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kona bona two kwa madutinda tugatarama cyane. Nabanza uvuge ko ndanga kuriri ko ni taramisha tugasaba tukaje mu mashimwe. Birasubira. None naza shime rwose mu bwa butumwa dusezere abayumbe baone gusirimba murakoze mani bahumisha. Yesu ashimwe. Ikana amashima bangu sakubera kugira ngo dutarame umwanya wanagiye. Sivuga amagambo menshi ariko suko nyabuze na nyefite menshi ngize ngushimira umuntu umwe ngo muvuga amagambo yoba menshi kandi andi ku mutima ariko kubera umwanya reka mvuge make mbere ndashimira Imana data yo mwinjuru naje yangira icizere ubaririmbyi benshi naje ikambaho kumwuka wayo wo gushurirwa ibyayo Imana ishimwe kigira kabiri ndashimira itorero ryacu rya Agape kumushigikira Imana uheza umugisha ndavuga buke ariko kandi nari kuvuga cyane ariko kubera umwanya Imana ibaheza umugisha ndashimira amakorali twatumiye yose ya hano mu gisagara cha Bujumbura na ministeri mwatwitavye guhera kuwa gatanu
kwa gatandatu n'uyu munsi. Imana mwijuru ibahereza umugisha umutima wo gushikirana ni mwiza kandi Imana ibagirira neza kubwiyo. Hamwe n'abayumbe Imana beze umugisha bose. Mwakoze cyane abayumbe bagira umurimo ukomeye cyane. Sizamenye nimba naje ndu muyumbe ariko izamenye nk'amakuru yabo cyane na abantu bagira umurimo ukomeye cyane amateraniro. Rero twabashamaze cyangwa se ngo tubasuzugure tuzi igikorwa cyane Imana beze umugisha. Hanyuma by'umwihariko ndashimira abatumire bacu natumiye baratwitaba uhereye kuvuga butumwa Felix sinari muzi ariko Imana ishimwe ko duhujwe niko gacira Imana kandi bwanje bwa mbere akaba ari we uvuza ubutumwa Imana gweza umugisha kandi ibi ngibi bibaye amateka igihe cyo kugirirwa neza n'Imana cyane kurutaho uyu munsi nibi ndabishimira Imana ibi nzavyibukana biciyeho karongo Imana gweza umugisha ndashimira umuntu wawe wacu nkoza mwita ngoma muririmbyi zifite experience cyane mu miririmbire benshi twatumwiyambaza katugira inama katuhereza umuco Imana uweza umugisha ndashimira Peter na Mbabazi nabaririmbyi beza Imana idutije mu gisagara cha Bujumbura kandi vraiment baradukamiye amen Imana uweza umugisha mubonagishije inama barimo Imana ibagirire neza mwarakoze cyane kandi ndabubaha bize nkuvuga imirimo yanyu yo mu gikari wenda notwara umwanya muremure ariko Imana ibaheze umugisha kandi turabubaha cyane amen amen ndashimira abantu ba president wanje uyaranyigisha nko kwabivuze mu ishuri kuva mu ishuri kugeza wenda ngeje amashuri kure Imana ibaheze umugisha yanyowe imyaka myinshi Imana igweze umugisha ko washe ndashimira binyegezi wateze uyu munsi nawe yaje n'umuhungu koze Imana mwiza cyane waje kudushigikira Imana igweze umugisha niba yatashe niba gihari Imana kugirire neza byanejeje cyane byankoze ku mutima Imana igweze umugisha hanyuma ndashimira z'umwihariko ama imigwi nkingahe ikunze kumva hafi mu buryo bwo kuririmba pere cyane kuri Light Choir Imana igweze umugisha umurongozi wacu president azafasha byinshi byinshi n'abandi bose bakorana n'abaririmbyi bacu Imana mwije baheze umugisha hamwe na gisubizo ministry Imana ibaheze umugisha hamwe na ministeri ya Agape Imana ibaheze umugisha hamwe na ministeri yabarazwe z'ubwami bw'Imana n'abantu bazabafasha mu buryo bwa kiroho bakanshigikira muri ubu buryo nimbaza ndirimba gutya buriya Imana nifite mu harero nini cyane ariko kandi bicishije muri bano bantu nabandi batuye mu gisagara cha Bujumbura amen undi munshimira ndashimira Imana yampaye mama wamzaye akanyonsa kandera kabanga nokunguko Imana imeze umugisha Imana ishimwe kuko yakurongoye ukaza kubana natwe ariko kuvuga amagambo menshi ariko nta mwanya uhari Imana igweze umugisha Imana ubwire neza hanyuma ndashimira abantu bose baje batwitabye Imana ibeze umugisha tuzirikana urukundo rwanyu ni neza yanyu mutugiraho hari abantu ba hari n'abantu bapartage affiche ko gutumira abantu gusa ivyo navyo ni byiza cyane iyo mupartage affiche cyane bigira izindi mbaraga mwese aho muri Imana ibeze umugisha abadukunda mwibanga Imana mwijuru ibaheze umugisha abatanze amafaranga yabo mwese Imana ibaheze umugisha kini kandi ntukwibagirwa ndashimira uruziruko uruziruko cyane rwatwitabye kuwa gatanu no kuwa gatandatu ako kandi ngacaho murongo tekereza ikibazo kimwe ndavuga ngo se ese uruziruko cyane ko rwatwitabye abantu bakuru batatwitabye ese ku munsi bakuru botegwe igitarane twende tubitabe zogenda gute bishiraho akabazo ariko Imana ibaheze umugisha mwarakoze cyane ariko kandi bavuye bacu mwamwagiye kudushakira ibyo kurya kugira ngo turye tubeho Imana ibaheze umugisha mwese rero sinovuga ngo ni mamare ariko Imana ibaheze umugisha tibagiwe abavandimwe Ben ide nabo twakoranye banyiri igikorwa Imana mwijuru ibaheze umugisha ndashimira komite yateguye igiterane cyacu ihagarariwe na president Merewe Imana ibaheze umugisha na mama Frize na mama nyaho muri hariya nyamuhira Vito hamwe na soda ndatabaye Imana ibaheze umugisha mwarakoze cyane yemwe sinabavuga mwese ngo mbarangize ariko n'ukuri Imana ibishimirwe soza icyoro kibiciye Imana amen icyoro kibiciye Imana n'ukuri Imana n'izi bikora twese ntacyo dushoboye ariko Mwami Yesu niwe uduha imbaraga cyane
murakoze cyane imana beheze umugisha mwumve ko nabashimiye arakoze reka dukomere imana amashi imana iguhe umugisha imana ikugire neza hari ikintu bari banibukije kimwe gusa abantu batanze amafaranga siko bose bazagenda bayegeranya ariko muzarebe bienfait muzarebe soda muzarebe merewe ni batatu umuntu wese uzohura nabo azakore tugiye gutarama rero ndatanga umwanya muto dutandukanye dusana bataramye ubuki tokwama tugenda gutya amasageze sanga oya yaburishe mwegerane rero dutarame imana ibaho umugisha natwe reka dushime gusa ku bintu bibiri dushimiye mwene data Felix watubereye inshuti imana iguhe umugisha turatandukanye gutya burya dutandukanye barantumira mu Bugande mfite invitation zajayo n'abandi ba pastor nkabangaye bafite umwanya bazoze tugende muri cyagikora ngaruka mwaka batumiye nokuvuga ngo tuzoreba ukuntu dukurura maguru turebahure imana ibaho umugisha ariko turagushimiye uzaramutse itorero ukoreramo mwene data bishop karegeya nimushake nawe muzomutumire nawe nuko azaza hagize bisi yaragiye imana ibaho umugisha dushimiye abaririmbyi bigane imana iguhe umugisha n'abagenzi bawe bagufashije hari umunsi nigeze kubabwira ndababwira ngo muzamu